Byagaragaye ko inzoga atari mbi, ahubwo ikibi ari umusemburo uzibamo witwa etanol. Niyo mpamvu kuri uyu munsi twabateguriye documentary igiye kugaruka kuri uyu musemburo. Turawuva imuzi n'umuzingo, tuwusobanukirwaho byinshi, turebe impamvu mu Rwanda barimo baraca inzoga bitewe n'uyu musemburo, kuko ugira ingaruka zigiye zitandukanye ku buzima bw'abaturage, bityo n'umusaruro bazatanga none n'ejo hazaza ku gihugu ukaba wagabanuka. Niyo mpamvu tugiye gutangira twibaza tuti ese ubundi etanol ni iki? Mbere yo kujya mu mateka reka tubanze tumenye icyo tuvuga. Etanol izwi kandi nka ethyl alcohol, ni ubwoko bwa alcohol bufite formula ya chimique ya C2H5OH. Ni iyo alcohol nyamukuru itera ubusinzi mu binyobwa bisindisha. Ariko etanol ntivugwaho gusa kubera inzoga, ikoreshwa no mu nganda, mu buvuzi, muri laboratwari, mu gukora imiti imwe n'imwe, mu kwisukura ndetse inakoreshwa nk'ingufu. Ariko muri documentary turibanda ku rugendo rwayo mu mateka no ku buryo yaje kuba igice cy'umuco wo gukora no kunywa inzoga. Ubundi se etanol yatangiriye he? Ikintu cya mbere tugomba kumenya ni uko etanol itavumbuwe n'umuntu umwe cyangwa igihugu kimwe. Abantu bo mu bice bitandukanye by'isi baje kuvumbura uburyo bwo gukora ibinyobwa bisembuye. Kimwe mu bimenyetso bya kera cyane bizwi kugeza ubu cyabonetse Jiao mu Bushinwa, aho abashakashatsi basanze ibimenyetso by'uko abantu bakoreshaga umuceri, ubuki n'imbuto mu gukora ikinyobwa gisembuye hashize hafi imyaka ibihumbi 9. Ariko se abantu bamenye bate ko imbuto cyangwa ibinyampeke bishobora kuvamo ikinyobwa gisindisha? Igisubizo kiri mu kintu cyitwa fermentation cyangwa gusembura. Iyo isukari iri mu mbuto cyangwa mu binyampeke ihuye n'udusimba duto twitwa yeast, isukari ishobora guhinduka etanol na gazi ya carbon dioxide. Mu buryo bworoshye, isukari na yeast bitanga etanol na carbon dioxide, kandi niyo ntandaro y'uko ibinyobwa byinshi bisembuye bibamo alcohol. Ariko ushobora kuvuga ngo cyangwa ukibaza uti uko etanol yakwiriye mu bice bitandukanye by'isi ni gute? Ko tubonye ko amateka agaragaza ko bishobora kuba byaratangiriye mu Bushinwa. Uko abantu batangiye guhinga ibinyampeke no kubona imbuto nyinshi, uburyo bwo gusembura nabwo bwagiye butera imbere. Mu mico itandukanye ibinyobwa bisembuye byagiye bigira uruhare mu buzima bwa buri munsi. Byakoreshwaga mu birori, mu mihango, mu gusabana, mu birori by'imiryango ndetse no mu bindi bikorwa by'umuco. Mu bice bya kera nka Mesopotamiya, Misiri ndetse no mu bindi bice by'isi hari abantu bakoreshaga ibinyampeke n'imbuto mu gukora ibinyobwa bisembuye. Icy'ingenzi ni uko tutavuga ko igihugu kimwe cyahaye ibindi byose alcohol, ahubwo uburyo bwo gusembura bwagiye bukoreshwa n'imiryango itandukanye mu bihe bitandukanye. Ushobora kwibaza uti none se etanol muri Afurika yahageze ite? Gusa ushobora nanone kwibaza ngo mbere muri iyo myaka 9,000 ishize Afurika yari imeze ite? Ntabwo Afurika yari itegereje ko abantu bava ahandi bazana igitekerezo cy'ibinyobwa bisembuye. Mu bice bitandukanye bya Afurika abantu bakoreshaga ibihingwa biboneka iwabo mu gukora ibinyobwa bisembuye. Ahanini hakoreshwaga cyane cyane amasaka, ibigori, uburo, ibitoki, ubuki n'ibindi bihingwa birimo isukari cyangwa starch. Ibinyobwa byari bifite uruhare mu buzima bw'imiryango. Byakoreshwaga mu birori, mu gusangira, mu kwakira abashyitsi no mu migenzo imwe n'imwe, cyane cyane nko mu Rwanda uzwi nk'umuganura. Kandi aha niho tugomba gutandukanya ibintu bibiri: alcohol gakondo na alcohol yakozwe mu buryo bw'inganda. Reka tubanze twamamaze gato tugaruke tureba noneho amateka ya etanol mu Rwanda. Every year, countless opportunities await students like you. Scholarships, internships, and training programs are within reach. But many miss out due to lack of information. That's where application guidance comes in. We provide verified opportunities and guide you through every step. Parents, join us to support your children's future. Don't let life-changing opportunities pass by. Join application guidance today and start your journey to success. Noneho tugeze ku gice cy'ingenzi kuri twe. Mbere y'uko inganda zigezweho zenga biya cyangwa se byeri zishingwa, Abanyarwanda bari basanzwe bafite umuco wo gukora ibinyobwa bisembuye.
bivuye ku bihingwa biboneka mu gihugu. Urugero ruzwi cyane ni nk'urwagwa, ubushera n'ibindi. Uru rwagwa murabizi cyane rukorwa mu buryo bwa gakondo hifashishijwe cyane cyane ibitoki. Hari kandi ibinyobwa bisembuye bikozwe mu masaka n'ibindi binyampeke. Iyo ibyo bihingwa bisembuye, yeast ikoresha isukari ikayihinduramo ethanol. Ni ukuvuga ko na mbere y'uko haba uruganda rukora alcohol mu buryo bwa kijyambere, fermentation yari isanzwe iboneka mu buzima bwa bamwe mu Banyarwanda. Ariko nyuma ibintu byarahindutse. Mu gihe cy'ubukoloni no mu myaka yakurikiyeho, uburyo bwo gukora no gucuruza ibinyobwa bisindisha bwagiye buhinduka, maze haza inganda zikora byeri mu buryo bwa kijyambere. Mu Rwanda amateka y'inganda zenga byeri ajya mu myaka y'1950, aho uruganda rwa mbere rw'inganda ruvugwa mu mateka y'urwengaga byeri mu gihugu rwashinzwe i Gisenyi mu mwaka w'1957. Ibi byazanye impinduka zikomeye, kuva ku binyobwa bisembuye bikorerwa mu ngo no mu miryango, tukajya ku binyobwa bikorerwa mu nganda kandi bigacuruzwa ku bwinshi. Ushobora nanone kongera ukibaza ese kuki ethanol ikoreshwa mu nzoga? Ariko ikibazo gikomeye kiracyahari kuri ethanol ariyo ikoreshwa mu binyobwa bisindisha. Kuki ariyo? Impamvu nyamukuru ni uko ethanol ariyo alcohol igira ingaruka ku mikorere y'ubwonko kandi igatera ubusinzi. Iyo umuntu anyoye byeri, wine, spirit cyangwa ikindi kinyobwa kirimo alcohol, ethanol iba iri muri icyo kinyobwa yinjira mu mubiri. Uko ethanol iba nyinshi muri icyo kinyobwa niko concentration yayo iba iri hejuru. Niyo mpamvu byeri ishobora kugira alcohol nkeya ugereranyije na spirit zimwe na zimwe. Ariko hari ikindi cy'ingenzi, fermentation ntabwo ariyo yonyine ikoreshwa mu kubona alcohol nyinshi. Iyo abantu bashaka gukora ibinyobwa bifite alcohol nyinshi, bashobora gukoresha uburyo bwa distillation butuma ethanol yibandwaho cyane kurushaho. Niyo mpamvu twabona itandukaniro hagati y'ibinyobwa bisembuye, byeri, wine, urwagwa n'ibindi. Ibinyobwa byatandukanyijwe hakoreshejwe distillation nka spirit zifite alcohol nyinshi. None se ethanol igenda ite mu mubiri w'umuntu? Gute igira itera ingaruka? Iyo umuntu anyoye ikinyobwa kirimo ethanol, ethanol itangira kwinjira mu mubiri. Igice kinini cyayo kijya mu maraso, hanyuma kigakwirakwira mu bice bitandukanye by'umubiri harimo n'ubwonko. Niyo mpamvu umuntu ashobora kunywa alcohol akumva yorohewe, ashaka kuvuga cyane, ubushobozi bwo gufata ibyemezo bugahinduka, reaction time ikagabanuka, ndetse no guhuza ibikorwa by'umubiri bikagorana. Iyo alcohol ikomeje kwiyongera mu mubiri, ingaruka nazo zishobora gukomera. Ariko ikibazo gikomeye si ubusinzi bw'ako kanya, ikibazo gikomeye ni ingaruka zishobora guterwa no kunywa alcohol mu buryo bukabije cyangwa kenshi. Icyo ugomba kumenya ni uko ethanol ari umwijima w'ubuzima. Icyo ugomba kumenya ni uko ethanol igira ingaruka ku mwijima. Umwijima nk'igice cy'umubiri gifite uruhare mu kuyungurura ibyinjira umubiri wose. Nk'uko bizwi, umubiri w'umuntu ufite uburyo bwo kumena ethanol. Umwijima cyangwa se uzwi nka liver ugira uruhare rukomeye muri iki gikorwa mu buryo bworoshye. Aho iyo ethanol ugeze mu mubiri, ethanol ihindukamo esteraldehyde nayo ikaza gutanga acetate. Ariko esteraldehyde ni ikinyabutabire cyangiza kandi kizwiho kuba carcinogenic. Ni ukuvuga ko gishobora kugira uruhare mu gutera kanseri, kandi kunywa alcohol bifitanye isano n'indwara nyinshi. Indwara nyinshi cyane cyane izifata ubwonko, alcohol ishobora kugira ingaruka ku mikorere y'ubwonko. Ishobora kugabanya ubushobozi bwo gufata ibyemezo neza, kwibuka, kugenzura imyitwarire no gukora ibintu bisaba reaction yihuse. Ni imwe mu mpamvu alcohol ifitanye isano n'impanuka, cyane cyane iz'imodoka. Ariyo mpamvu uzakunda kumva polisi y'u Rwanda ivuga ngo munywe gake, cyangwa se muri gahunda ya tunywe less kandi tugatware twasinze. Nanone kandi alcohol igira ingaruka ku mwijima. Aho kunywa alcohol cyane cyangwa igihe kirekire bishobora gutera ibibazo by'umwijima. Bishobora gutangirana na fat liver, bigakomeza bikagera ku kwangirika gukomeye k'umwijima, harimo cirrhosis. Iyo ni indwara y'umwijima. Kandi nanone ethanol ishobora kugira ingaruka ku mutima n'imiyoboro y'amaraso.
aho kunywa alcohol bifitanye isano n'indwara zitandukanye n'umutima ndetse n'imiyoboro y'amaraso, kandi nanone igira ingaruka cyangwa ishobora kuba yatera kanseri, aho alcohol izwi nk'ikintu gishobora gutera kanseri. Kunywa alcohol bifitanye isano na kanseri zitandukanye harimo iz'umunwa, umuhogo, umwijima, amabere, esophagus ndetse n'amara manini, ndetse kandi bigira ingaruka ku bantu aho batangira banywa kubera gusabana cyangwa kwishimisha, ariko uko igihe kigenda umubiri n'ubwonko bishobora gutangira kwizirikaho, ibizwi nka dependence, aho utayibonye uba wumva utameze neza. Ibi bishobora gutera alcohol dependence, aho umuntu yumva bigoye kugabanya cyangwa guhagarika kuyinywa. Gusa hano twakwibaza nawe ikindi kibazo kivuga ngo none se alcohol yose ni mbi? Aha niho tugomba kwirinda gutanga igisubizo cyoroshye cyane. Ikibazo ntabwo ari ukureba gusa niba umuntu anywa byeri, wine cyangwa spirit, ingano cyangwa inshuro ayinyweramo ndetse n'uburyo ayinywamo nabyo ni ingenzi. Kunywa nyinshi cyangwa se kunywa byinshi mu gihe gito bishobora gutera ibyago bikomeye, kandi kunywa kenshi cyangwa ku bwinshi bishobora kongera ibyago by'indwara zitandukanye. Ikigo gishinzwe ubuzima ku isi World Health Organization ivuga ko alcohol ifitanye isano n'indwara zikomeye n'ibindi bibazo by'ubuzima birenga 200. Niyo mpamvu ethanol nubwo imaze imyaka ibihumbi ikoreshwa n'abantu idakwiye gufatwa nk'ikintu kitagira ingaruka. Ethanol mu Rwanda rw'iki gihe, uyu munsi alcohol ni igice cy'ubucuruzi n'imibereho y'abantu mu Rwanda. Dufite ibinyobwa gakondo, byeri zikoreshwa mu nganda, wine ndetse na spirits zitandukanye, ariko hamwe n'iterambere ry'inganda n'ubucuruzi haje n'ikibazo cy'ubuzima rusange. Niyo mpamvu ibiganiro ku ikoreshwa ry'inzoga, ubusinzi, impanuka zo mu muhanda, ibibazo byo mu miryango n'indwara ifitanye isano na alcohol ari ingenzi. Intego ntabwo ari ugutera abantu ubwoba, intego ni ukumenya icyo kunywa, kumenya uko gikora no kumenya ingaruka zacyo. Hano twasoza tuvuga ngo none se n'iki twakuye muri uru rugendo? Twabonye ko ethanol atari ikintu cyavumbuwe mu bihe bya none. Abantu bamaze imyaka ibihumbi bakoresha fermentation mu gukora ibinyobwa bisembuye. Kandi nanone twabonye ko ethanol ishobora kuvamo igihe yeast ihinduye isukari ikayigira alcohol. Twabonye ko nanone ibinyobwa bisembuye byagiye bigira uruhare mu mico itandukanye ku isi, harimo no muri Afurika ndetse no mu Rwanda. Twabonye ko mu Rwanda hari amateka maremare y'ibinyobwa bisembuye gakondo mbere y'uko inganda zigezweho zigira uruhare runini mu gukora no gukwirakwiza ibinyobwa bisindisha. Ariko twanabonye n'ikindi kintu cy'ingenzi, aho ethanol atari ikinyobwa gusa, ni ikinyabutabire kigira ingaruka ku mubiri w'umuntu. Iyo yinjiye mu mubiri igira ingaruka ku bwonko, iyo yinjiye mu mubiri igira ingaruka ku bwonko, ikangiza umwijima, kandi kunywa alcohol mu buryo butandukanye bishobora kongera ibyago by'indwara n'ibindi bibazo by'ubuzima. Niba hari isomo rikomeye wakuye muri documentaire, warisangiza abandi badukurikira ubinyujije muri comment, kandi niba ari ubwa mbere wisanze kuri uwo muyoboro wakora subscribe, like na share ukazajya ubana natwe buri munsi. Yari DJP Global Hub, n'ibisanzwe nakagaruka.